Ikinamico. Bakunzi b'ikinamico, mwiriweho. Uyu munsi Itorero Indamutsa ryabateguriye igice cya mbere cy'umukino witwa Akayongoyongo Kayongobezi, wanditswe na Niyonteze Fiacre, unonosorwa n'Itorero Indamutsa. Nta gahinda kaba nko kubona uwo wihebeye ukamukunda urungana imvura, yasaze yasizoye ngo arashaka agatanya, kandi nta kintu na kimwe yakuburanye. Ese ubupfura bwagiye he? Ntibikwiye rwose ko uhemukira umuntu mwagiranye igihango, akagusasira, akagusegura, akaguha n'ibye byose. Niko se wantatiwe kurutishije uwagukunze iby'iyi si, bimwe biza tubireba bikanashira tubireba? Aho nturimo kwiruka inyuma y'umuyaga? Niba uri umugabo ubiziririze, witatire urukundo igihango kitazagusama. Dukurikire umukino. Ariko se koko chéri wanjye, aka kanya ugeze aha ngaha koko ushaka kugenda igikobwa cyiza, ariko njye mfumata ubwo di. Sha, bwije gataha. Oya. Ahubwo reka nsubire mu rugo. Oya. Sha, reka njye konsa umwana, noneho umukecuru aranyiyunguza. Sha, natinze rwose. Oya, humura yewe, umukecuru usara gutwara iki? Mva, aranyica. Reka aka kanya umugore wanjye adahari tugakoreshe neza, twisanzure. Ibyo rero, kubera ko wanambwiye ko umugore wawe atari hafi aha, nanisanzuye. Oya, reka tuvuyarara, ariko urumva kubusa na sadahari dufite uburenganzira bwo gukora icyo dushaka cyose, tukidagadura. Ngaba yagiye no mu masengesho da. Ese ubundi bakwirariye chéri? Erega ndakwishyura neza, amafaranga ntabwo ari ikibuze kwa Gatashya. Oya nawe da, shaka uba ushaka kungira igihomora, kandi rwose ngewe si uko nteye gataha. Are are we, are we, ariko rwose none se uzamuku Karame. Uriya mwana wabyaye inda ye wayinyoye mu mazi cyangwa Nganyumvira. ugiye kuba ka wa wundi wavuze ngo yicaye ku ntebe ya simutera inda? Abakobwa twabyaye, ariko ntimukaducire imanza. Oya, ntabwo ari uguca imanza. Nubwo nagize umwaku nkabyarira mu rugo, sha, njye ntabwo ndi indagata, kuko sinaga ku muhanda. Njye ndyamana n'umugabo umwe turimo gukundana gusa, apfa kuba nyihera kuri cash. Cyakora uzamuku uracyafite n'agatima da. Ni ukuri. Rwose ngiwe ndanakwikundira, uranabizi nako tuganira byinshi. Buriya rero amabanga yanjye menshi uzi umugore wajya atagira. Reka da. Kera ni nyirabura, wowe nzanagukiza. Reka, njye ndagukunda gata, ntukagire ngo ni amafaranga gusa mba ngukurikiyeho. Ariko rwose ukuntu ukunda kumbwira ngo uzanyize. Ni impamo y'Imana, nzagukiza pe. Wowe ujye ukomeza umfate neza, keretse niwirangara. Urangiye Gatashya nzi no kurinda isezerano. Yego. Nkuko nabikubwiye, diriwe kwa Vestina nicamo, uzamenye ko wakize kabaye. Ahubwo Uzaba wakize. Ahubwo se wigeze he? Umugore wawe se na n'ubu ntaremera ko mujya gusaba agatanya, ubundi nyine ujye kwibanira na cya kigega wanyeretse ku mafoto? Kana injiji. Mbega igikobwa cy'ikidumbari giteye nabi we, wagira ngo ni igicupa gicuritse. Ariko gifite amafaranga, gifite inote, kiriya ni igikire. Irakubwiza n'amafaranga akenshi ntibitura mu nzira. Ngaho ureba nkawe ukuntu uri rwiza sha, iyo nzobe yawe, ukuntu uterura nk'igisabo, ariko amafaranga shwi yajya araguhisha, wagira ngo murazirana. Sha, aho urankomye pe. Ewe akomani, umuntu azabona ku biceri gute koko? Rero uhumuririka, amafaranga ninda kuyabona, kandi ninyabona nzayagusukaho, ugenda uyarya uvuye yararibuno rigera iriya. Reka nkubwire, ese ntushaka amafaranga? Aha, nzaguha amafaranga ugende ukire aho nibereye ahangaha. Nibyo se? Wabonye Imana. Abo se numara gufatisha Vestina atangiye kuvuyarara mu bifaranga bye, ntuzanyibagirwa? Njyewe nkwibagirwa? Ubu uzongera kunyikoza agataha? Reka da, uri uwanjye ibihe byose, uzamukunda mwiza kandi pe. Urabizi, nifatisha Vestina neza, nkabona niciye muri kiriya kiduka cye gicuruza ibikoresho by'ubwiza nyeretse ku mafoto, nzahita nkugira ibiro byanjye bya kabiri. Ah, uravugisha ukuri? Ni ukuri kw'Imana, ngewe Gatashya mwene Sentashya sinjya mbeshya. Nubona bibaye do, uzamenye ko tuzahita twimukana i Muhanga, keretse niba witesha ayo mahirwe ukanyirengagiza. Sinakwitesha aya mahirwe sha Gata, ko ndagukunda burya. Ariko uzi ukuntu uri bogari, Gata? Oya se. Noneho sha, uzaba ufite n'amafaranga. Umva, iyo deal nicamo, nta kintu azagukorera pe. Icyo uzansaba cyose nzakigukorera, ariko turyane muri ibyo bifaranga by'iyo Yego se. nkecuru. Ngaho ngera unsome ku itamasha. Ntiwumva se ahubwo? Erega ni wowe wanjye. Ngaho se nyegera di, nyegera, nararemba ubwo nivugisha, ndenda gupfa, ndenda guhana. Ava ariko, ava winyirigita sha Gata. Nyegera. Si mu bashyi toka satani, ndi kuba umugabo sebo. Kuki? Ntaye ubwenge we. Nushaka usare wiruke, ikibazo se Imana kiri? ishobora Sara byose. wiruke. Ariko Gata, kumbe ntiwari wanakinze. Nkinga iki si iwanjye? Gata, ntiwari wambwiye ko umugore wawe adahari? Oya, tuza mwana, tuza wowe. Ndarota cyangwa ibintu bikirimo koko? Icyo utabona ni iki? Icyo utabona ni iki? Icyo utabona ni ikira wanshinze. Amagambo ashize ivuga we, Yesu we! Ubuze nkora iki koko, Mana Kuramo yanjye? uruhere, Ndaya mu kuramo buriri uruhere. bwanjye we, ndaya mu buriri bwanjye, Mana yanjye we! Umva, umva agakobwa we, yarose basa. Ntiwibeshye ngo umukorane ahita akujwibura uwo mutwe nkawumera. Winyorosora wanshinze. Oya, humura, ntacyo basheri. Iki se? Humura. Ariko ese niyo shuka wandaya we? Umva, ubwo busa bwawe ngiye kubufotora mbwanike. Kandi ndakubita umuntu. Bishyira hasi wakaraye we, urashaka kuntwarira umugabo? Ngiye kugukorera ibyo wapanga. Nshinze we, ndakumena. Arakomeza. Gera ku musheri. Akukubita. Amenyo se urayagira ko ari n'imivunde wabuvunderewe? Ngiye Gatashya, nta mikino ngira. Ujye ujya gushinga ku bandi. Wanshinze iyi ndayambiwe, ngiye kugukubita ziguseme, ngiye uracyara, uracyara. Wavuye mu buyobe koko, Mana we! Ngo ubuyobe? Niko se usa na Satani we? Igihe nakubwiriye ko nashaka kubana nawe ntigihagije? Ubu noneho nizere ko iyi ngiyi ari impamvu ifatika ikugaragariza ko nashaka kubana nawe. Akotse Gata. Gatanya urayimpa, ntayumpa ko rutavuga se? Mana! Banyashwa. Ndakwinginze, ntizi imbaraga rwose. Ariko Gata, kuki utambwiye? Nkubwira iki ase? Gata, wanjye. Burya bwose wabikoze ubizi neza ko umugore wawe ari budufate. Wankoresheje muri uyu mwanda hejuru y'ubufaranga bw'ubusabusa. Gata, nk'amafaranga yanjye ningendere se. Ariko se humura. Baka akagoryi niko kagukanze, nongere ngakubite ubirebe nkujwe burera uzamuka. Ikibazo si amafaranga erega. Ubu noneho reka amafaranga nkwishyura nyakube kane. Uyakube kane? Nyakube kane, ubundi turara nijoro bye turare Oya! tumutesha. Oya, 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 ngwiki, ngwiki, ngwiki! Kandi noneho nushaka induru ujye uyiha umunwa iri joro. Murarane, murarane. Turarane nyine. Mukora iki, Gata? Mukasine we, umwana w'iwacu, uranyizwa n'iki? Uranyizwa n'iki, mukasi? Umva, ngwino nsuka tunaganira sha, tumva umuntu uri kundya rwose. Mana we, mukasi, uranyizwa n'iki? Vesiti, niyizeye rwose nanjye ko mfite amatwi yo kumva ra. Umva ibaba we, mbonye abakiriya bagabanutse, ndavuga ni aha ahangaha ntabwo uri bunkire. Reka ngo uhamagare ubunyisukira, ubundi nguhe amakuru sha. Nashyushye we mukasi, Ase wowe kuko mbona udashabuka? Uri kundeba gusa, nashyushye, nasaze. Nanjye muri salo nari nabuze abakiriya rero, nari nicaye ndimo gupfa ubusa gusa, si aho nkuye ahubwo. Nako Vesiti nawe sha, ngaho rero nkubita inkuru z'uwo musheri wawe. Uva uvuga Vestina ariko. Rwose ubonye umugabo udusize turimo gutaranuka twenyine. Umva, wabimenya we, Mana yanjye, mukasi! Karame. Ubu se ndabihera he, ndavuga iki? Umva, reka twicare ubanze unsuke, ubundi nkubwire. Si ukugusuka ushaka sha, ndagufinyora neza. We, reka nkubwire, Mana we sha mukasi, none. Muri uru rukundo rwo ndimo n'urwa nyuma pe, kuko mva Gatashya we ntiyancika. Ngomba gukora uko nshoboye tukabana, kuko ndamukunda kandi bigaragara nawe arankunda pe. Oh sha Vesti, ni ukuri nishimiye ko Imana yagushumbusheje umukunzi wishimiye. Yego sha. Cyapimake mwakundanaga cyagufataga nabi cyane. Nicyo kizanye gutya. Kirangije kiranakwanga sha, nyuma y'imyaka 4 yose mukundana. Reka mbwire mukase, uriya mutindi yarampemukiye pe, kumwikuramo byarangoye rwose. Pimake dukundana imyaka 4 yose, Mutegereze njye kubona mbona nyohereje invitation intumira ngo agiye gukora ubukwe n'undi mukobwa we. Ntawe utababara sha Vesti, ariko byahise, reka tubireke. Si wowe se n'ubundi Ahubwo uba ubizanye. nyihera amakuru agezweho. Ako ka ubundi ibyo nibyo nshaka. Ngaho mbwira ukuntu urukundo rwongeye kukwegura rero. Ubundi ibyo nibyo nashakaga. Werekane n'uriya mutindi. Wumva nkubwire, urukundo ruza nk'icyorezo sha. Njye ubu mfite gahunda ya hafi. Ngambwira. Babwira mukasi, nutagira vuba ahubwo umva, iwacu mu cyaro niho uzasigara uri iciro ry'imigani wenyine, bazajya bakwita rumara inkwi. Umva, ntushaka ufatirane, ntushaka ufatirane mwana wa ma. Sha, none se ko abagabo babuze, ni ugutegereza nihanganye nyine, ubwo nanjye igihe cyanjye kizagera. Sha, igihe cyawe kizagera chérie, wikiheba. Umva, ngiye kubacika rwose ku myaka yanjye 35, Ubu nta mikino mukasi, mirongo Ndabona itatu ko washyushye pe. n'itandatu muranyira se ntigomba kunsanga nkiri ingaragu rwose. Ubu nashyize agapira hasi, naremeye nkundana n'umusore ndutasha. Burya se uramuruta we? Umurusha imyaka ingahe? Nari mbizi ko urahita wikanga sha, ndamuruta pe, murusha imyaka 5 yose. Ego ko mwana wabuze se? Cyane. Ubwo afite 30, mbega uruhinja! Umva, niyo rwose. None se uragira ngo nshake igisasa rukukuri gisusumira kizajya gisinzira no ku biryo we? Genda kinyamafuti. Kandi mukasine n'isoni zawe mbona wowe ntazi. Ariko rero we, biteye ubwoba. Biteye ubwoba si iki? Reka nkugire inama. Ndakumva. Uwo Gatashya ntuzamwirekurire mbere y'uko musezerana mu kabana. Ahaha. Pimake kwanga, ntiwibuke ukuntu wabirwaye? Sha umva, ibyo nyanga numvishe imeze nk'umugore wawe Gatanya neza neza pe. Umva, ibyo bya Pimake tunabireke rwose. Nari naranihenze, cyari kibi nuko cyari gifite inoti gusa. Umva, egera hino ahubwo nkwereke. Ngaho nyerekera. Umva, buretse ibyo gusuka, nkwereke hano umuhungu sha. Reba ahubwo do. Aha, reba muri telefone neza. Umva sha, wongera urumuri nirebere neza. Uretse nkwereke. Ntabwo Ndabizi ndimo nawe amatsiko kureba. ihise ushyuha. Reba, reba Gatashye wanjye sha, n'uyu nguyu wamubonye umusore? Umva, ngewe ndashaka ko umpereza telefone nkareba neza. Akira, akira. Mpereza. Upfa kureba gusa ariko. Mpereza. Nta kindi Nirebere gusaba. nanjye. Wamubonye ibogari yanjye? Mbega ibogari! Ah, Mbega uravuga iki? umusore mwiza we! Wamubonye? Reka nongere ndebe. Ubu se uyu musore uzamuheza? Wamubonye? Sha, ubu ntabwo Wabonye ukurikiyeho ariko. amafaranga, Vesti. Wabonye ko Imana igutindije nagutegera? Ubu ni urukundo gusa ahaha. Uba mubwira mukasi, ibyo biveho. Kuba yankurikiyeho byo ntabwo byabura. Kameme nawe urabyumva. Ariko nyine icyangombwa ni uko azankunda, akanyubaha, akanambyarira abana beza. Kandi mu gihe tumaranye sha, umva, ni ukuri rwose ngiye mbona ntari birya. Ariko Vesti nawe waretse kwizera cyane. Ariko Haracyari kare sha. Ibya kare bireke. None se akora iki we? Akora iki? Mbamubwire, uyu nguyu ni umushoferi. Eh, ni umushoferi? Yego. Nari mbizi kuri bwikange. Umva, ajya ntwara iyo nagiye kurangura i Kigali. Urabona nyine kubera ko mperutse kugura imodoka vuba, sinatinyuka gutwara mu mihanda ya Kigali. Ubu rero Gatashya wanjye duhurira ku giti cy'inyoni, akantwara Kigali yose. Yewe ga Vestine! Vestine! Vestine, Vestine. Uvuye ku mucuruzi Pimake none ugeze ku mushoferi. Rekana n'uwo mucuruzi di. Ubu nta mwanya dufite wo gucagura abagabo rwose mukasi, turimo kuva ku isoko nyamara. Kandi wa mukobwa we, nakubwira iki? Nutinda muri ayo uzahera ku ishyiga burundu. None se ni Aha ugupfa nigaramiye. gufata we? Ako si ugupfa gufata, ufata ibiki? Ariko ye. Ibyo tubyihorere ma, nakubwira iki? Enda ngwino unyisukire, umva. Ha, nsuka nitegure chéri wanjye, unsuke neza mukasine. Ndabigukorera. Ahangaha ho ntabwo uri buze kunkira. Ejo shazaza kunsura. Harya nari nabikubwiye we ko navuze menshi? Reka da, ntibyumvise ubu. Ntumbwire ko ntabivuze. Ubu Gatashya azaba ari hano ejo rero. Uva nashyushye, ejo azaza iwanjye sha. Washyushye gusa se ko wanatokombe ariko? Ukazibabarira, uva mubwire rero, ndashaka ko azasanga ndi ku micyo, umva, ku buryo azandeba akumva yamira bunguri. Nawe urabyumva. Cyangwa ruri igisozi wa mukobwa we. Sha nashyushye mukasi. Reka nkusuke vuba unyihere kuri ibyo biceri da, nari nifitiye n'ubukene. Ahubwo se we? Ndakumva. Ntukenera no gukoresha inzara? Ego koma nanjye uririrwa ubaza. Ariko ni gute utinyuka kwinjira hano udakomanze? Ndavuze ngo sohoka, va imbere, utambihiriza umunsi ukarantera umwaka ukanifitiye urugendo. Ariko se koko wanyirukanye mu cyumba cyacu burundu pe? Kuki? Ubwo yandaye imaze kugenda, basireka nanjye. Atoka wewe, ndavuze ngo mva imbere kuko sinkigukunda, urumva? Kandi ikigomba gukora urakizi. Nkikizi? Wingora, mbabarira umpe gatanya. Ntabwo ndimo kugusaba ibintu birenze ibyo bintu. Urumva birenze ko rimwe muba mwiterana n'ibibazo? Rya Yesu, ariko koko gata, waretse kunsaba ibidashoboka ko? Ibiki bidashoboka? Ariko ibiki bidashoboka? Nubwo ejo nagusanganye n'indayi ukanayirarana ukayinsimbuza mu cyumba cyacu, ni ukuri sinzadohoka kugukunda kuko mfite isezerano. Ngo ki? Mfite isezerano. Isezerano iseri? Ni ukuri rirahari. Oya. Mfite. Kuba waraye mu cyumba cy'abashyitsi ubanza byakuryoheye ahari. Uwo muri uragumayo pe. Ariko amarira ye. Ariko gata, uzi ko nkureze bagufunga? Kuki? Ucinye muba mwashakanye, ntuzi ko bihanirwa n'amategeko? Wabujijwe n'iki se ko utagiye kundeka? Kuri sinzigera nshyira amabanga y'urugo rwacu hanze. Niho ubera akagoryi rero. Ndi imfubyi, ntawe mfite, ntakira n'amarene wanjye agira amagambo, ntacyo nakurirwa mubwira. Njyewe ibyanjye nzajya mbyimenyera hamwe n'Imana yanjye. Ariko sha cyakora uri akagoryi pe. Sha mugore, uri akagoryi. Erega numvaga wahanitse wasinze, reka reka utwiburiza n'amahoro. Ko ari ukugira ngo ntumve ibyo mwarayemo gusa, nizere ko byose bizashira agata. Bike. Si ko wambaye ikoti ugiye mu bukwe chéri? Ni ukuri wambaye neza. Gasherera amenyo, kwambara neza kwanjye se bikurebaho iki? Ni ukuri wambaye neza. Winjijisha ahubwo, mbwira. Chéri, wambaye neza pe. Mbwira, wemeye ko tujya mu rukiko gusaba agatanya twicare tubiganireho, cyangwa wamara amaji yemeje kuba nyirandarwemeye unkwere kuko intama zambara? Eh? Mbwira. Siniye dayimoni yaduteye koko. Ngo dayimoni, amadayimoni arera ugereranyije nawe. Ko dayimoni yateye hano ni wowe, nta dayimoni kuruta wowe. Umva rero, usa nako usa na Satani we, usa na Satani, uranyumva? Karame chéri. Ko wirabura kurusha icyaha, wiza kurira muri iki cyumba. Ngewe Gatashya nta biganiro ngirana nawe. Sinzi n'impamvu warenze ku mategeko naguhaye nimugoroba. Nakubwiye ngo iki he? Mwirukana, sinagutegetse ko utagomba kugaruka muri iki cyumba? Kuki utumva wanjijiwe? Gata, ni ukuri wari ukomeje se, uri wari Ase. ukomeje. Ni ukuri gata, ntitwatandukana pe. Kuki? Ndagukunda cyane, nagusanze ngukunda rwose, urabizi. Kandi wambwiraga ko nkunda bihebuje. Ese wabigiriye bazi ko ngutwitiye kandi nkaba nkuriye ukareka? Umva nkubwire, washyano we, nubwo inka zabika cyangwa zigateteza, inkoko nazo zikabira, sinakugaruramo hano. Ariko Mana. Ariko ngo urankunda cyane we. Uri kumana, ndagukunda. Unkunda se unkundamo iki wa mutindi w'umweho we? Ukuri. Eh? Umva. Uwo mwana uzamubyare we, nzamubera se ntacyo, ariko wowe, Mana yanjye! Kuko ntuzi ko twasezeranye imbere y'Imana utuzatandukanwa n'urupfu? Usigaye unanuka. Rwose icyo Imana yifatanirije ntawe ushobora Ahe, sohokera mu cyumba. Wowe ndabona ushaka kuzasohokamo hano ahari uri umurambo, nibyo ushaka? Ariko kuko watuje tukabana, mugabo mwiza. Ubana nande? Reba, nta n'umwaka turamarana none urugo ruratunaniye koko. Kuki? Kuko turapfa iki? Wumva nkwibutse icyo dupfa wowe. Ingabo kimbwira. Niba warabyibagiwe, umva ko urugutura nkubwira. Ntacyo, ni Satani. Icya mbere, wowe uri umukene, uri umutindi, uri umweho. Butike naje ngukurikiyeho yarahombye. Mu minsi mike turaba dutangiye no kubura yo kwishyura inzu. Sinakomeza kubana nawe gatashya, simbana Ariko n'abatindi. rwose urabizi ko mu byatumye butike ihomba ariko nakuyemo amafaranga yo gukora ubukwe. Kuki? Na nyuma y'ubukwe nkakura amandi nyine nkakuguriramo moto. Ah, ceceka hose. Urabizi Nyine koko. siba aho ngaho wowe. Ubundi mba mbona utananyuha, umfata nk'umwanda. Ako. Genda, uri umwanda muri uru rugo washya n'ubu. Ariko ndakubaha, gatashya mwiza, mugabo wanjye. Erewe, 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 uranyubaha di. Ndakubaha pe. Niba unyubaha se, ko nagusabye kungurira imodoka ngo njye ntwara abakire bagenzi banjye, nkurebe nkunganire, nguhe amafaranga witeze imbere muri iyo butike yawe, ntiwabyanze? Ntuhitiyemo kungurira moto, niho ubera injiji n'akagoryi. Urabizi neza ko wansabye ibyo ntashobora gata. Ibyo udashoboye se ni ibiki? Nari kukugurira imodoka ngakureyo amafaranga. Urabizi, nyuma y'ubukwe butike yanjye ibintu byose byashizemo kuko nakuyemo amafaranga menshi tuyakoresha ubukwe. Uzi kuko urabyibagiwe gata. Umva rero nkubwire, nanakwibutse. Ngaho chéri, mugabo mwiza rwose. Ndambiwe izo nyuro zawe, rimwe, kabiri, gatatu. Ni ukuri. Buri kanya uburirimba ngo amafaranga yagiye mu bukwe, ubukwe. Iyo ndirimbo ndayihazi. Ariko Urumva? niko kuri. Kuri. Icyanabihuhuye ni uko watumye ngura moto umbeshya ngo wemeye kuzayitwara, nuko nyuma nyine nayigura ukayihera akadugara ngo ayitware ajya kuverisa. Nanze agasuzuguro nyakadugara nyine. Singiye gusubira mu muhanda kwirirwa mpesa akagongo kuri moto. Akazi k'ubumotari nagakoze nkigera i Kigali ntarisobanukirwa, buri rero narisobanukiwe, urumva? Komana. Nta bintu byo guhita akagongo kuri moto. Ariko nkubaze gata, ubundi ayo kuverisa uyashyiraye? Buke. Kudahaha, ko nta kintu na kimwe ugura muri uru rugo? Urongeye, urongeye. Ukanarenga ukaza gufata amafaranga muri butike. Urongeye. Koko nako nabonye uyishyura indaya, ubwo ayandi uyajyana mu nzoga, nanjye ndabazoza. Sinumva uhazi se ubundi ku cyumba z'ubusa? Mana yanjye koko agata, uwanze no gukomeza gukora akazi k'ubushoferi wakoraga pe. Njye ndi umutindi nkawe? Kumpima ahubwo ko amaherezo y'ibi bintu ni ayahe? Arasobanutse, ariko amaherezo arasobanutse rwose. Emera tujyane mu rukiko dusabe gatanya dutandukane. Ayo niyo maherezo y'izi ntambara twirirwamo zidashira. Ndirimbo nshaka no kuyumva. Ewe, uzi ko nakerewe? Ubu sindagera i Muhanga ryari? Imana yanjye, mva imbere se nyine. Ariko se wowe? Ese mva imbere, sohoke nkinge. Ariko se wowe, waretse gusunika icyo cyumba? Ni icyawe gusa, ni icya twembi, nk'umugabo n'umugore. Umva, uzamukunda, uzamukunda, kingura wose ni iki? Mana. Kingura. Ubuzima ubundi wowe ko mbona umva ushaka nko kunaho urugi, nk'ubu wajya ukomanga gake. Umwana ibere yewe, kuko nta kindi kirimo kumuriza n'inzara. Ariko rero nawe mama, n'ubu nshakira amahoro pe, reka nze nkingure. Narakwiyamye uzamukunda, narakwiyamye gutesha umwuzukuru wanjye agaciro. Ni umwana, si uruzingo, urabyumva neza? Ngahoranike fatwa ibere se nyina. Ego mwana. Nikita wanjye, ngaho uceceka se nyine. Ego ko. Njye mama, reka nanakubwiza ukuri, ngiye gukunda uyu mwana bizangora pe. Iyo nubitse ko Prince yantenda akanyihakana kikanagenda cyogapfa, nkaba nazi niyo yagiye, mba numva. Oya, ntukanga umwana, mukobwa wanjye, umwana ni umugisha. Uyu we ni umwaka. Gezaho, oh, ndebera disi ukuntu kagotomera. Kari gakumbuye konka kandi kari gashonje pe, ariko ubanza kanarwaye kuko ejo nimugoroba kanze amata. Rwose nawe ntuba nshakira amahoro pe. Ubu kuko numvise ko ntashye mu kanya mu gitondo. Ariko rwose Nikita yari ashonje pe, yabyutse arira antesha umutwe. Ariko se uzamukunda mwana wanjye koko pe? Wararebye mu mirimo yose ibaho ku isi usanga nta wundi washobora uretse uw'uburaya? Mama, ndakwiyamye w'indamukira, ndakwiyamye ntunshingeho. Aha, uwa nyirigira nasigariye kubona pe. Uzanabona rubi. None se mukobwa wa, kubona ugenda ukirirwa uyu munsi wose, ukarara n'amajoro, ukaza mu rukerera, uba wumva amaherezo yawe ari ayahe koko nk'umwari w'u Rwanda? Urambaza amaherezo yanjye se yaba urayazi? Aha, yego baba, nyamara iyo ubukumi bukwanze ufubika itako. Gifubika iryawe mama, ni wowe bwanze, urashaje rwose, njye ndacyari muto. Nawe niho ugana, uri hafi kugira 30 rwose. Uzamukunda mukobwa wanjye, amahitamo wahisemo ni mabi pe. Kwirirwa wambaye ubusa wiruka mu bagabo ugurisha ibyo utaranguye bizagukobora pe. Urandika ku mazi mama, ntirirwe wivuna rwose. Uyu mwana aho yavuye no hagomba kuva ibimutunga, kuko isi yaramwihakanye. Ego ko wa nyirigira we, cyokora wakujeho warumaguje nk'ubuzutu bw'ihene wa mukobwa we. Ariko niko kuri. None uragira ngo mutungishe iki? Ahubwo se uragira ngo wowe na barumuna banjye mubeho mute muri iyi Kigali? Ngaho. Kubizi neza ko ushaje, nta karimo wakwishoborera, ntatanze amagara yanjye y'ubukode yavahe? Ibyo kurya se byo byavahe? Mukobwa wanjye, ubwo ko wagiye mu busambanyi kubera twe, ubwo ni urwitwazo. Wari gushaka ikindi wakora? Nibura se shaka umugabo ariko uve mu buzima nk'ubu ngubu. Uraseka ikizi? Mama, ngo umugabo? Umugabo nyine. Ntawe nkeneye. Abagabo muri iyi minsi n'imbwa mama, ntukabambwire. Ubu se uwantenda Nikita akanyihakana ntiyari umugabo? Uwo ni we uvuze nyine, naho abagabo nyabagabo nabo baracyariho mukobwa wawe. Mama, cyakora ningwa ku kigabo gifite ifaranga nzashaka pe, naho ingegera ziri hano hanze sha, mpora mpura nazo, ntacyo twavugana. Cyokora we n'ifaranga rwarahize pe. Ni rwose. Ariko wakurikije nde ko ntateye ni? Ariko se koko ubu amaherezo yawe ni ayahe mukobwa wanjye? Amasaziro yawe se ni ayahe? Kubona ukabakaba imyaka 30. Ndakumva chérie. Naha niho iwanjye rero twahageze. Gaseri ziza ziri zigura 20 na bingahe? Reka nawe. Ni karibu basi rero muri salo iwanjye nako iwacu. Iwacu sha, yewe. Si ko mbona uri gutangara cyane? Bana yanjye, umva natangaye rwose. Oya, nta kidasanzwe sha. Umva, wanga ni nziza, ariko kwa Vesitine na chérie wanjye ho ni heza bituma. Oya se. Mbega televiziyo! Uzi ko chérie, uzi ko uru televiziyo rungana n'ubwo tujya tureberaho umupira mu kabari mu Giporoso. Oya sha, nawe wikabya. Mbega intebe we, wagira ngo ni ngombwa, ni ibintu by'ibiyobozi bikomeye. Oya sha, uzi ko uri bumuntere isoni. Mbega ukuntu zinepa we! Oh. Mbega inzu, mbega Ibi inzu! nawe ni ibyawe byose chérie. Ye mana, si nijoro nabanje gutangara nkibona ukuntu iduka ryawe rishwetse no hejuru. Oya se. Ariko noneho mbega inzu utuyemo we, mbega salo, mbega Oya salo chérie, we. Rekeraho ni ukuri, reka gukabya. Ubu se koko watangajwe n'izi? Kandi byose nawe bikwereka kuri telefone. Mana, si nijoro. Amafoto y'inzu n'aya ririya duka yose narayakohereje kuri telefone rwose, sinzi impamvu Ariko ni utangaye. amafoto aya yari amafoto. Oya se. Ibyo niboneye n'amaso yanjye ibyo, bana y'isi nijoro, bana ya koko Yesu, nako ibyawe byose ni ukuri pe. Natwe gatashya wanjye. Umva, nagukundiye ko nta kinyoma ugira. Oya, ikinyoma ni ikibi chérie. Kandi buriya nanjye gatashye, buriya ndi umugabo ukunda ukuri. Mana, nanjye niba hari umuntu nanga, nanga umuntu umbeshya agata. Rwose njya kugukunda nabanje nagenzura, nsanga rwose nawe wanga ikinyoma pe. Hey. Biri mu byo nashingiyeho kugukunda. Rwose ni uko nteye, rwose ntabwo wibeshye, ni mama ya mugusheri wanjye, uwo nguwo niwe gatashya. Yego sha. Njye ndi umugabo w'ijambo, umugabo ukunda ukuri, umugabo urinda isezerano. Uko ndi imbogare gutya, ni nako ubupfura bungana. Ndagukunda gatashya wanjye, ncwi gataha nyine nako ngaho urumva nyine. Ese babivuga n'isoni? Nyine tuganiriye niryamiriye mw'icyo gituza cyawe. Oya, se iki gituza koko urumva narakwihaye igituza ndagisigaza? Yego. Reka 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 reka, nta mpamvu yuko byagutera isoni. Yego se. Njye ryamemo rwose ni icyawe. Mukunzi mwiza, iki ni wowe cyarebeye rwose bébé. Urakoze chéri wanjye. Umva, iki gituza ureba ni divan nziza naguteguriye, inepa cyane, uzajya uryama ukumva urabyumviye, ryama mugubwe neza. Vestine, nkaba nibebizi, nkaba nk'akana gato mu gituza cyawe rero. Oya, uretse rega mukiryamemo neza. Oh. Nyegera neza. Icyunzi cyo kubera keya zawe, ndasubira bwana pe. Babuwe, umva, ku myaka 35 yanjye haragabanukaho 5 yose. Oya, gira uti haravaho 10 yose ahubwo. Nibyo se. Sha chéri, ariko uretse ko nta n'uwagukekereye imyaka, siko ufite mu maso nk'ah'ababebe. Ni umubyibuho wanjye koko. Mubyibuho, reka, buriya njye nikundira abakobwa nkamwe mufatika. Oya. Reka reka, ka kandi ushobora kuryamana nako kakazimirira mu mashuka, umuntu akakaryamira kagahera umwuka. Reka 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 reka, ntume rwose mba mfataho make, haba nta kintu naba mfataho. Ariko sha ugira urwenya, sinzicwa n'irungu pe. Oya, ntibikabe irungu kandi. Nkundana n'ibyanjye byose, Imana. Uko niko kuri, undi iyo taille yawe pe, urafatika. Oya, uravugisha ukuri. Nturi nakiza, nta mutima mubi wigirira, nta mushiha. Gatarekeraho pe. Mbese nkunda uko uteye pe, imbere n'inyuma, kandi rwose ngiye narabikubwiye, sinzigera na rimwe ngusaba guhinduka. Ubwo nujya mu byo kwihindura uko uteye, gatashya si uwo mukobwa nakunze. Sinshidikanya ko ari we Imana yangeneye gata. Rwose naterwaga ipfunwe n'umubyibuho wanjye, ngahora nsaba Imana ngo izampuze n'umugabo utazansaba guhinduka pe, none ndamubonye. Oya, humura, ndagukunda chéri wanjye, nzagutetesha ngo utoneshe nkwite bébé. Oya. Wowe uteta nk'akabebe kanjye mama we. Oya we, maze nzabikunda. Yego se. Gatasha, iyo nkurebye mba mbona naraguhenze. Oya se. Uri beau gars, uritonda, urankunda, uranyubaha. Oya sha chéri, oya, ni njye waguhenze rwose. Oya sha, naraguhenze pe. Aha nawe se umushoferi Oya, si umunyemari ibyo bintu urumva kandi. Aha njye rwose njye mba mbona bintera. Ibyo bintu simbikunda. Yewe. Rwose. Rwose nako ku bana bishobora no gutinda. Oya. Kuko Oya. nk'ubusheri Oya oya gata. Ko ngiye kubanza nshaka amafaranga, nimbona nk'aya wenda Oya. nzabona. Rekera aho gata, ibyo bintu rwose narabikubujije pe, nta bintu bitinda nshaka, narabikubwiye sibyo? Urabizi rwose ndakuze bihagije, kandi no mu rukundo narahemukiwe pe, narahemukiwe rwose. Rero sinkeneye abasore bo kwirirwa bakina nanjye, bankomanga ku mabuno. Oya rwose, nta mwanya mfite wo guta pe muri izo kururu kururu kururu. Ah, ariko nyine Oya, nta ariko. Christine, Nyine rwose. Rwose nyumva nk'umugabo ko buriya umugabo udafite Oya. amafaranga. Rwose pe, ntabyo nkumvamo pe. Ahubwo dore uransuye umenye iwanjye, sibyo chéri? Nanjye ndashaka kugusura nkamenya aho uba. Ubundi nyine dusure n'imiryango, maze dutegure ubukwe. Kunsura se? Yego sha. Imiryango? Rwose Oya, gata. imiryango nyine urebye, oya, nta kibazo rwose chéri wanjye, n'ejo mu gitondo ushaka wese. Oya, ariko dusure icyana cyiza. Kuva twahura ntujya ungora. Uranyumva, umva, mbivuge gute, ukorera mu kuri, nta kintu mpisha. Oya, nawe nguhisha iki se? Sinshidikanya ko ari wowe Imana yangeneye pe. Nanjye rwose sinshidikanya ko ari wowe rubavu rwanjye mbaye imyaka 30 ntegereje, rwose mwiza wanjye. Ubwo se nyine. Ndakumva, chéri. Ni iki? Humura. Urebye, chéri, genda umwana mwiza. Yego sha, ndabibona. Si wowe uzi ubimbwira. Ndabibona cyane. Kubera ko ndi umwana mwiza nyine. Se nako ntitwajya kuganirira mu cyumba cyawe, maze nyine nibyo byo kuba umwana mwiza tukabiganira? Ariko mbega indoro, mwana we, mbega icyoroshye! Urabona ndeba nk'inyana inaniwe? Erega wivuga menshi, iyo ndoro ndeba rwose ivuga menshi kurusha ayo wavugisha umunwa. Sebigo, nakubwira ko umugore waroze umukobwa wacu ari uriya mukecuru wa hariya hepfo? Cyo rero kandi aguma guhambwamba si kandi ugakuye hehe? Ngo nyakuye he? Ubanza wicara ushira impumu. Mfite inyota, reka mbanze nywe ku mazi, ndumva umuhogo wumye neza neza. Izuba riri hariya hanze riramena imbwa agahanga. Banza unywe ushira impumu maze umbwire. Kize icyaka rwose, ayiwe! Cyo none Mari. Ndakumva, mugabo. Ibyo byo Nkunda. kuba nyirabunane waroze Vestine wacu bikuye hehe, wa mugore we? Ngo ngwiki? Ubyeretswe siramu misa ya gatatu uvuyemo? Siko mbona utabyumva. Ko mbizi ko mu idini ryacu kwerekwa bitabagamo, ubyeretswe hehe, ubikuye he? Ngo mbikuye he, Sebigo? Ko namugendeyera? Ugize ngo wamugendeye? Mana we, wa mugore we, ntumbwire ko uvuye. Ngewe iby'imijenjeko nabivuyemo, Sebigo, nahagurutse njya kubaza rwose. Ahubwo reka mpamagare Vestine mubwire yirinde uriya murozi wigize inshuti ye tu. Ngewe iby'imijenjeko nabivuyemo, Sebigo, nahagurutse njya kubaza rwose. Ahubwo reka mpamagare Vestina mubwire yirinde uriya murozi wigize inshuti ye. Ariko ibi ni ibikira? Ibihe se? Ibi ni ibiki kuko mwakagira Imana? Ibyo ni ibiki uvuga, Mari? Icyo utumva ni ikizi? Urananiye, ni mpamo y'Imana, wa mugore we. Ego Mana! Sinavuye hano nkaja mu misa ya mbere, ukambwira ko uraja mu misa ya gatatu? None? Nta n'ukumbi, ahubwo natirimutse nawe aho kugira witegura uje mu misa, wifata inzira urabushogoshera wigira mu bapfumu, Mari. Iyo nkubwira aho ngiye ntiwari gutuma njyayo, Sebigo. Kubaza bitera kumenya koko. Mari. Ukuri ndakumenye. Ayowe sha, Mari, ni mama y'Imana, urambabaje, urambabaje pe. Umuntu nkawe Ngutwaye umukirisitu iki se? koko uratinyuka ugasiba misa ukaja mu bapfumu, nta soni? Sebigo, umpa amahoro, umpa amahoro rwose. Imana ntizampanira ko Mahoro nagiye se. kuvuza umwana wanjye, urumva? Mana we. Niko iyo njya mu misa bari kumbwiriramo ko Vestine wacu azira kenda k'imbere umukobwa wa nyirabunani yamutwaye? Ngaho mbwira. Ugeze ngo iki, wa mugore we? Ngo umukobwa wa nyirabunani yamutwaye akenda? Nyine. Akahe kenda, uwuhe? Ngo uwuhe? Mukasine. Ngo? Kuva kera kose ndabizi ko Mukasine afitiye Vestine wacu isharidi kuko Umva amurusha mbese. amahirwe. Umva. Atu ubu rero nawe ari aho ngo azi ko afite inshuti yo ku ivuko babana mu mujyi tu, akaroze gusa. Mari, ndakwiyamye, ndakwiyamye wa Karame, Sebigo. Ndakwiyamye, wa mugore we. Uramenye witandukanye abana b'urungano bakuranye bikundanira kubera ibyo binyoma byawe by'abapfumu. Atu! Ariko Mana, kuyu Urungano kisi? Ariko baraje basebe. Insinzi yo gutsinda uwo mukenya yabonetse di, Vestine wacu arazingurwa rwose. Ewe, ariko Mana we sha, cokoze pe, babivuze ukuri, iby'abapfu biribwaga n'abapfumu n'impamo y'Imana. Ese ibyo ni ibiki uwo muganga koko yakubwiye, wa mugore? Ko ni kubona wameze amababa? Yakubwiye ibiki? Reka nkubwire, Sebigo, ngo umwami uraguza yishe ubuguza. Muganga Kabaka yambwiye ko umugore utuye munsi y'iwanjye twigeze guhura umunsi umwe tukaganira. Hanyuma tugakomoza ku bakobwa bacu bagumiwe. Hanyuma? Hanyuma nyine akambwira ngo niba nanjye ngo abakobwa banjye ngo hagumiwe bucura gusa ngo kandi ngo afite amafaranga. Agerekaho ngo abanjye se ko bagumiwe bakaba barabuze n'akazi kandi barize Ariko kaminuza. bapfuye barihuse batabonye Ayo magambo ayambwira nabaye nk'agacucu, sinayatindaho, ariko ubu nasobanukiwe. Niyo star. Ariko yakubwije ukuri. Ukuri Yakubwije kuhese. ukuri pe, n'impamo y'Imana. Niko se koko wishize mu mwanya gwa nyirabunani? Wowe. Nishyira mu mwanya w'ikizi. Oya, mbwira wowe koko, nawe ushyira mu mwanya nk'ugwa. Reka wowe koko urukumva ago magambo utakavuga. Nyabwira ndi? Nyamara wagavuga pe. Ntayo navuga. Ko kuriya mubyeyi ufite abakobwa batatu bose bize, kandi hakaba nta n'umwe ufitemo n'akazi. Baramaze. Sibyo? Ibyongeyeho ukabona abizi ko nta n'umwe muri bo wigeze ushaka wa mugore we. Ntibagashake. Ubwo urumva ahubwo atari we barogeye? Bamurogera iki kandi ari we murozi? Ariko kuki wameze amababa, Sebigo, ukarwanirira uriya mugore koko, eh? Nawe si gusa, ubanza yarakurangije di. Aha, mbabarira da, uramenye. Njyewe Sebigori simfatwaga n'ibibi. Izirimo kibamba ntizikubitwaga n'inkuba. Nenze utanze si ubundi mari. Ndakumva. Mbabarira umbwire kandi umbwize ukuri. Uwo mutekamutwe wamwishyura ngaya? Mbwira. Aha. Reka rebe kumeza, chérie. Wanze kubyuka none nzajya gusorera ngo turire hano mu cyumba. Reka ntereke hano ku meza. Ese ejo ko ntiherutse ugiye wanigirije ikote ukagenda ntugaruke, waraye wirirwa he, chérie? Ndabona udashaka kunsubiza da. Ese ko wanyihoreye? Akira isahani yanjye rwose. Uzi ukuntu binaryoshye? Yesu we, arabimenye ni ukuri. Urangaburira se wowe nkande wa mushenzi we? Yesu we. Niko. Nanjye ko. Njye nigeze nkubwira ko nkeneye ibiryo byawe? Burya ubundi uburyo nyabaki butoryi n'ubushyimbo buri aho ngaho, ubundi ninde waguhaye uburenganzira bwo kunyinjirira mu cyumba amaheru? Urarira amata se? Urarira amatara? Kuko Mana, kuko ibigeragezo wongeye gusenga ukambwira ngo nzabitsinda ryari kuko Mana gata? Asuzugura kawe gusa. Kuko ibi ni ibiki urimo kunkorera? Ariko niwe utuma mbigukorera, niko kwahubera ikigoryi. Na nuko. Uranyinjirira mu cyumba witwaje ibiryo. Njyewe Gatashya nigeze ngutuma ibiryo? Nabigutumye? Ariko rwose gata, ni ukuri mba numva mpangayikishije. Guhangayikisha se wowe uri mama? Mama nzi iyo namushyize, urumva nakusa na satani we. Ego Mana, nuko usigaye unyita. Iki cyumba ni icyanjye njyenyine. Niba ushaka amahoro ntuzongere kugikandagiza yawe ayo majanja ngo ni uburenge. None sinzakomeza kurara mu cyumba cy'abashyitsi kugeza ryari koko? Kugeza igihe tuzatandukanira. Uzi kuko ntungirira nimpuhwe nk'umugore wawe ugutwitiye. Bike. Kuko chérie, kuko ujya ushaka kumbabaza. Ubwo se bigeza wowe uri kugirirwa impuhwe, kagore kabi gusa. Ubwo rero witwaza inda ngo untere imbabazi ngo urantwitiye. Ariko se? Narakubwiye ngo iyo nda uzayibyara umwana nzamwemera, cyangwa uzanayihora uburizemo ifoke. Njye nta kibazo mfite. Wenda tuvuge ko ngira agahinda nakamenyereye kuko nk'imfubyi. Iby'ubupfubyi wowe binkangisha, nanjye ndiyo, urumva? Ariko Nanjye nitunganya ndiyo. agahinda. Uramaze. Njye nakavukiyemo, ngakuriramo, ndetse nanagashakira. Agapfiriye umunsi ubundi. Gata, kuko nk'uyu mwana ntwite uramuhora iki? Muhora iki? Kuki umwe mu rukundo, kuki utayifata neza kuko ngo uyikuyakuye, maze umwana wacu azavuke yishimye? Ariko hari ubanza amatwi yawe afunze. Nkubwire kangahe? Nakubwiye ko wowe nta kindi kintu ngo ushakaho kindi kitari Gatanya, ariko ntiwumve. Nyumvira. Ubundi ni ibiki bikuba mu matwi? Mba nkubwire, nanjye nakubwiye ko ntayo nzaguha. Ngo ntayo? Ntayo nzaguha pe. Ibyo uzakora byose ntibizadutanya, kuko twasezeranye kubana akaramata. Imana yampaye isezerano ko iyi mihengeri yose ducamo izagera aho igatuza rwose, tukabana neza. Ziba aho ngaho. Ariko ubundi warasaze wa mugore we, warasaze. Ndi muzima. Ntiwakabaye Imana uvuga. yambwiye ngo nubwo waguye ariko ntizemera ko Satana Kagwe aguhera. ku gasi, ari njye nawe ninde waguye? Uzivuruguta mu mabi yose, ariko amaherezo uzazahuka muri iyo saa. Ipfu! Isezerano Genda, genda, genda. ry'Imana. Genda, iyo mitwe y'abanyamasengesho ntiyamfata. Iyi wabonaga dusenga ntahari ukagira ngo waramfatishije. Gatashya ntawafatira. Njyewe nari naraje mu idini ryanyu ari wowe nkurikiyeyo, urumva? Ntiwinyitiranya na bene wanyu. Ngewe urabizi nta dini ngira, nta n'iryo nzajya, nzarinda apfa nta n'idini ngize. Gatashya, Gatashya, chéri wanjye, mukunzi mwiza, ibyo wavuga byose, ibyo wakora byose, ngewe nzakomeza ngukunde, kandi nizeye ko Imana izakubatura. Isezerano ry'Imana riratinda ariko ntirihera. Ngo ngwiki? Umva usana. Karame. Ndabona wowe wanze kunyumva, none reka ariko nkubwize ukuri. Mama, maze uve muri uko kuvangirwa Ntabwo ari kwawe. ukuvangirwa Bita pe. ngo ni ukwerekwa. Urahoze ngo urasenga, ngo uvugana n'Imana, kandi ahubwo wararacanganye ikibuba uri n'akagoryi. Njyewe Imana turavugana. Niba muvugana se, ko itakubwiye ibyo ndi gupanga wa gacucu? Turavugana, eh? Kuki itabikubwiye? Niba muvugana se, itakubwiye ko nenda kubana n'undi mukobwa w'umukire sha, ufite ibiceri, nako inote sha, umukobwa ugenda mu modoka nziza we, reka ugenda utera akashe mu muhanda, umukobwa ufite amazu. Ngo umukobwa w'umukire? Umukobwa w'umukire. Iyi bibaye ngombwa ko ngubwiza ukuri, ko wumva mbona kunyumva byarakunaniye. Ubu twenda kubana we, urumva, twenda kubana. Ikintu gikomeje kumbangamira ni uko wanyimye gatanya, ariko rwose usana. Karame, mukunzi mwiza, ariko ibyo bintu urimo kumbwira rwose. Umbabariye Nizere ukampa ko urimo gatanya. kwivugira. Nizere ko Mva urimo nyine kwivugira. nkubwire. Ngo wambwira, chéri. Mbabariye ukampa gatanya, nkibonera ayo mahirwe yo gukira Oya. navunitse. Oya. Ntazagukiza. Oya, gata, oya. Wambabariye Oya. ukayimpa. Rwose njyewe niba ariyo gahunda ufite, noneho ntibyanashoboka. Kuki? Nubwo haba iki, nubwo byagenda bite. Umva nkubwire, urumva? Ngaho mbwira. Va mu mandazi. Ngewe Gatashya, kuva kera, kuva mu bwana bwanjye, nagize inzozi zo kuzashaka umugore w'umukire w'umuherwe akazangiza, kuko njye ndi ibogari. N'ubundi uzakira. Rero wimbangamira. Oya gata, nyine umva rwose, umugore Imana yakugeneye uzagukiza nta wundi, ni njyewe. Kuki? Ni njyewe, ni ukuri rwose. Nitubana tugafatanya, tugashyira hamwe, ntabwo izatuma tudakira. Aya, genda we, nakwibeshyeho. Tuzakira pe. Ungiriye neza wampa gatanya, ngaca ukwanjye nawe ugaca ukwawe. Mva nanakubwize n'ukundi kuri, ahubwo uraramuka ukomeje kwinangira ukanga ko dutandukana, nzakwica. Oya we, oya. Nzakwica. Oya. Nzakwica cyangwa uzagira utagata, umwicishe. uzagira ngo uzanyica. Nkwicishe mu ibanga We, rikomeye. Mana we. Nishakire umugore Naho ugeze, w'inzozi naho zanjye. ugeze, ni ukuri, Mana we. Ko cyari kubabazwa n'iterambere ryanjye wanjije. Uko Mana none. Rega buriya ni uko wigira akaguryo ukanga kunyumva. Ninkira rwose nzafasha umwana tuzabyarana abeho neza, kuri afite n'iterambere rikomeye cyane, kuri afite n'icyerekezo gikomeye cyane. Nzakiza umwana tuzabyarana rwose. Wowe, oya, gezaho, gezaho, kuko gezaho Gatashya we. Ariko Mana, aka ni akumiro gusa mbonye. Akomera, akomera. Ariko rwose gata, ibyo bihabanye n'umugambi Imana idufiteho. Shagera. Nubwo haba iki, nubwo byagenda bite, ntituzatandukana. Umva nkubwire Ntabwo dushobora usana. gutandukana. Umva nkubwire. Ntabwo twatandukana. Ungeza aha, ungeza aha, ungeza aha, ndumva rero no kukuruka. Oya, ni ukuri. Aho bigeze ngiye kukwica n'ibiganza byanjye. Umva, ubundi icara yimureka, kamureka, ndashaka kumenya. Mbona kumva kwawe utanyumva. Ibyo bintu byo kubyara simbyitaye, nushaka uzayikuzamo ifurusheti. Ndakwishyura ijoro ngo tware mu mufuka ngo ujugunye muri Nyabarongo, uzagira ngo wiyahuye. Ntawe uzakumbaza wakabonye. Niho wivisha, niho wumvise ariko njyewe Gatashya mwene Sentashya sinkina. Ayiwe, urandumye wa maheruwe, urandumye wanjije we, urajya, urajya, urajya. Wirukiye hanze, wirukiye hanze, uheresha ntugaruke muri iyi nzu. Umushenzi ko yarankuyeho inyama we. Reka ngukingirane sha, ngukingirane nako ntibyarangirira. Reka nkwiruke nguhe bene wanyu. Garukiraho sha, garukiraho. Ego Mana y'isi n'ijoro. Yaranyishe we. Niko. Yaranyishe. Icara kuri iyo kazi ya fanta kaduga. Nicaye. Ayiwe, banza ukinga atatwinjirana. Nakize rwose mabuja, rwose tuzi, umbwire witonze. Ninde uri guhunga? Ni iki cyari kikwishe? Hari abajura se bari kukwirukanka, ko mbonye uri guturuka muri kariya kayira kava iwawe uri kwirukanka cyane, ugahita ufunga butiki n'ubwoba bwinshi cyane? Bimeze bite? Bihagaze bite? Mbwira. Ariko ubundi wowe kuki unkurikiye? Wikebaguza, ntacyo urabahumura, nafunze. Yenda ujye kwikorera. Eh, ngwiki? Ayiwe. Mabuja, buriya nari ntashe, iyo nabonye agukuverisa umugabo wawe gatasha, nanjye nkibonera nk'10,000, nzi neza ko nta kibazo mfite, ndaruhukaga rwose nkakinga nkitahira. None se ahubwo mbwira, bikugendekeye bite? Ufite ikihe kibazo? Uhuye n'abajura si kutari kuvuga? Ariko mbwira nyine. Mva, icara nkubwire kaduga. Eye, nta nica. Byose aho bigeze ngiye gusara neza neza, umutima wanjye ndumva ugiye guturika we. Aho bigeze nkeneye umuntu ntega amatwi nkamubwira ibyanjye. Oya, mbwira, nguteze amatwi kandi ndi kukumva neza rwose. Kaduga, gatashya yanyishara ibi noneho uyu mugoroba. Ngo? Yaranyivuganye neza neza, yaranyishe. Ngo yarakwishe? Mwana we. Ntuzi wari uri kwirukanka kuri uru guhunga gatasha? None ntamuhunga. Ntamuhunga koko. Ariko si gatasha koko, umugabo twese twubahaga, ni gute yatinyuka guhohotera umugore we kuri runo rwego koko? Ni ukuntu witondaga cyane koko we. Oh. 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 Kaduga. Byihorere sha wowe, iby'urugo ntabyo uzi, uracyari ingaragu. Ndarushya bitavugwa we, imiruho y'isi ngeze habi, ndumva intimba intimbura umutima we, ndumva umutima wenda gusandara we. Oya, gwisandara, ahubwo atura umbwire ngo uteze amatwi. Awe, ubuse mbiherahera? Mva nkubwire, gatashya arananiye neza neza. Mana, nubwo wampaye isezerano ngo gatashya uzamuhindura, ariko waratinze pe, ndumva ngiye kumanika amaboko. Ngo ugiye kumanika Ngiye amaboko? gutsindwa pe, ndatsinzwe Ariko neza neza. Ni uko nguko uteye? Byihorere sha, ingo z'abantu ziba zihishe byinshi. Gatashya twamaze kubana nta mezi angahe arashira, atangira kwigira nabi. Ibyo ndabibona, ndashikama, ndasenga, nkomeza mbibamo uko pe. Bikumvikana. None se ahubwo ago masengesho gawe hari ico gatanze? Agitanga wapisha, ahubwo wagira ngo amadayimoni yose yahise ahagurukira rimwe arandwanya. Core. Mana, kwigira nabi kwe ntacyo byari bintwaye, ahubwo ibyananije muri iyi minsi nko kuva mu kwezi gushize rwose ni indwara yarwaye yitwa gatanya. Kuki ngo yarwaye indwara yitwa gatanya? Gatanya sha. Nta yindi ndirimbo yirirwa ndirimbira ubu, ni gatanya. Ngaho. Buri munsi, buri munsi ngo ashaka gatanya, buri munsi, buri munsi ngo gatanya, gatanya, bana we. Reka, ariko uzi ko mu ngo z'abantu habaga harimo ibintu byinshi koko? Mva nkubwire, gatashyanyishe rubi, gatashya arangerageje, gatashya arampombeje, mana we. Gute se? Ntubona ko butike yanjye isigayemo imyunyu n'ibibiriti n'amakarito gusa? Ndi kubyitegereza cyane, kandi imbere yari yuzuye cyane no hejuru pe. Ahubwo nashaka nibaza impamvu ibintu byashizemo naho. Ah, byose ni gatashya sha. Yego. Gatashya namushatse mukunze, ariko anyisha urubozo pe, mana we. Umva, gatashya arankubita, aransindira nkihangana, ansha inyuma. Reka nkubwire, ejo bundi wararanye indaya mu cyumba cyacu. Ye? Kaduga. Narinjiye nkubitwa n'inkuba nsanze rwanyu nkoyo. Ijoro ryose baraye banyica. Bakuyemo imyenda baba bari iwawe, mana we! Ubwo si ibyo bintu bibagaho? Ihorere mabuja, uyaceceka, hora rwose, akababaro kawe ndi kukumva, nguteze amatwi kabisa. We n'undi mukobwa mu buriri bwawe, nta myenda bambaye? Nuko reka nceceke, ndi imfubyi mu ruho nawuvukiyemo nkukuriramo. Oya, kandi wikwiraga umuruho. Rero ndawumenyereye. Oya. Sinzi n'impamvu ntangiye kwiha rubanda. Oya, nta oh, ntari ukwiha rubanda. Ni ukwiha- Buriya ni byiza kugamba. Kubiha. Ihangane, buriya Imana izahindura amateka gawe wenda. Ahubwo niba ari uko nguko ikibazo gihagaze rwose, njyewe ndi kumva waje kurega Gatasha bakabaha agatanya nk'uko uri kubyifuza, Oya, nk'uko ari oya, kubishaka. gezaho, gezaho, Oya, gezaho, gezaho. nk'uko uri kubishaka ubundi. Oh, nanjye ngo nari mbohotse ngo mvuge nduhure umutima. None se aho kugira ngo mwicane? Oh, sana sana, narahiye ko nta mwana w'umuntu n'umwe nzatakira ngo mubwire ibyanjye. Ngaho none si ubwo? Sinzi ibyari bimfashe. Ego komana. Nabibonye ko ku buzima bwanjye ni njye n'Imana yanjye gusa. Sohoka. Ngaho. Sohoka utahuka, sohoka nkinge kaduga. Yawe. Sohoka. Wenda unyihanganire. Sohoka rwose. Ndahubutse rwose kukugira inama itariyo kandi wenda. Oya, wikwirirwa wigorora, ndabizi. Yewe, nta nama y'umuntu, nta nama y'umwana w'umuntu, ndamuzi. Inama ni iy'Imana koko. Haguruka rwose witahire, haguruka. Ariko Ah, ntariko. Haguruka utahe yewe. Nuko Nanjye ngiye kurara hano muri botike nsenga, ndarara nsenga, kandi n'ejo nzajya mu butayu nirirwe nsenga. Sinzadohoka Gatashya atarahinduka. Gatashya ni uwanjye iteka ryose, kuko twasezeranye kubana karamata. Umva, taha. Ariko uracyakora icyamba? Ntacyo, nagiye. Igenda rwose. Igendere pe. Reka ngende ta. Genda. Reka nje kwatsa moto yanjye nashize hano hanze nitaye. Yego rwose, genda. Ntacyo, nagiye. Igendere pe, ijoro ryiza rwose. Reka ahubwo nkinge, kandi ntuzamvemo ngo hajye ubwira ko njye na Gatashya tubanye nabi. Wagira ngo mwariye intumva, ariko abantu mwese bo muri uru rugo iwanjye ubanza barabarangije, ni ukuri. Mama, nawe ujya ugabanya rwose. Icara ariko mbanze nanakuzimanire. Ngo iki? Kuko uraza kunsura nta no kunsuhuza indamukanye, ni barabarangije, barabaroze he? Uraba unzimanira, Vestine. Oya. Rwose niyiziye ngo nkumvishe neza ko ugomba kurekana n'uriya mugome utakwifuriza ibyiza. Vestine, bucura bwanjye. Ndakumva, mama. Rekana na Mukasine utakwifuriza ibyiza, agufitiye ishyari nk'uko nabikubwiye. Niwe wakuroza uragumirwa, urumva? Hanyuma se niba yarandoze, Niba yarandoze ko ari byo nakubajije igihe umuhamagara kuri telefone, we ninde wamuroze, mama? Erega urabiseka. None se we ntagumiwe, Ntitungana nawe, ntafite imyaka 35 nk'iyanjye koko? Aho uranyumvira di! Ese mwese abo muri uru rugo musubiza ibisubizo bimwe? Uriya mugome ubanza yarabaroze bimwe mwese pe. Nta muntu waturoze, mama. Gabanya rwose ayo magambo yo kurugana ahangaha, sibyo? Erega urabishinyika. Menya ko kubona umugabo muri iyi minsi bitoroshye. Uranabishinyika rwose. Ubu ibyo turimo kuganira ni iki gisekejemo, Vestine? Ibi byose birasekeje, mama. Nkawe koko ufite amafaranga n'umuryango, ko utameze nka buriya buhanya bwa Mukasine buvuka mu butindi bwa nyirabunani, urazira iki? Urazira iki n'abatari uburozi bwa bariya batindi? Mama rwose, wishinja abaturanyi uburozi, Amafaranga ntagura byose, mama. Kandi muganga akaba yarabipfumuye akabibona. Ahaha. Mukasine yagutwaye ikariso ayishyira ahantu mu rutare arakuzinga. Byansabye gutanga 200,000 byose kugira ngo bakuzingure. Nyumvire ngaho, nyumvira nk'ayo mafaranga yose yapfuye ubusa, mama. Yapfuye ubusa, Vestine. Ariko ko naherutse uri umukristo, wayobotse inzira z'abapfumu ryari koko, mama? Mujye mukomeza mwasame ngo muri za bakristo. Oya, Na mama, gakondo irafasha wikabya di. pe. Intaba zirira ku muziro di. Ahaha. Ahubwo hano hari n'imiti muganga yampaye. Koko? Reka nyirebe maze. Ngo imiki? Imiti. Cyangwa ariko mana yanjye, imiti ya rubanza iki mama? Izagufasha. Oya genda, abo bapfumu barimo kukurya amafaranga y'ubusa rwose. Fata imiti yawe wisige. Iyi miti niyo kugutsirika ku buryo ibije byose bishaka kugutwara bizajya bisanga ukagiye. Akira n'utu dupfunyika do, n'aka ngaka. Reka, ibyo ntabwo nabifata. Uzajya Mama. utwisiga uvuga. Ntabwo nabifata. Mvuga iki mama? Iyo miti yo mu bapfumu rwose sinyikeneye pe, yisubizeyo. Ariko kuki utumva, Vestine? Niko. Nakubwiye, ahubwo Ubona niba udashaka. utampangayikishije koko rwose. Fata iyi miti uyisige, Vestine, uyisiga ugira uti: "Ndatsiritse, Oya mama. ndakagiye." Ntabwo ibyo bintu nabifata. Bazandoga ubutamikano mbunye, ibihuherano byo bizajya bigarukira. Mana yanjye. Babiguteje. Mama rwose ndeka pe, ndeka winjyana mu bapfumu rwose. Ahubwo reka mbikubwire. Erega ni umuganga. Oya, reka mbikubwire nkumare impungenge nubwo bitari ngombwa, sibyo? Utazasubira no kwirukanka muri abo baganga rwose ba gakondo, sibyo? Utumye rwose mbikubwira imburagihe, ariko nta kundi. Ibikize. Wihangayika pe, kuko mfite umuntu dufitanye gahunda kandi ya vuba rwose pe. Ngo Wigira impungenge. Ndumviranye cyangwa ugiye kutuzanira umukwe, Vestine? Cyane rwose mama. Oh, gira Shyira vuba, umutima mu mama. gitereko, ntawandoze, sibyo? Mama, Vuba aha ngaha rwose. rwose nibigenda nk'uko ndi kubipanga, ndabereka umukwe. Mana yanjye we, Imana ishimwe! Ishimwe. Ntiwumva ijambo Rwose, ryiza ngaho mwana wa tuza rwose. Enda mpobera sha, mpobera rwose. Oh, mwana wanjye. Ngaho se mpobera gahoro mama, kubera ibyishimo. Oh, ndishimye cyane. Mama, ariko mpobera gake utangushe. Oya humura, reka nishime mwana wa muganga koko ni umuhanga, kaba kaba abagome yarabahangamuye da. Ibyo ni Ngaho byo nashaka kumva. Akira, akira utu dupfunyika nyine ujye wisiga. Oya mama, nta kintu mfata. Ariko mana yanjye, reka ngusubiriremo na ya magambo Oya, maze ayo uzajye magambo uyavuga. nayiki se kandi? Ariko Vestina, wabaye uti? Uhora unyumvire, ugarura utwo dupfunyika nanone kandi. Erega ni umuti. Oya. Buriya ririya joro nemera nkarara mu cyumba cy'umugore wawe nyuma y'uko adufatanye, noneho buriya numvaga ndi mu biki? Nawe ko nabonye ko ukunda ifaranga da, hewe sha, ubanza no mu mwobo w'inzoka uribonyemo warihanduramo ukaripfupfunyura. Ibyo byo ntubeshye, ukigira uti ngukubiye kane, nahise mvuga ngo nashake, none dore n'ubu ndagarutse. Reka wowe, ndakuzi ukunda ifaranga, buriya kumuca inyuma ntacyo bimubwiye, ubanza anaryoherwa no gutora ubusuri. Nganyumve. Yewe, mfite umugore w'agahwinini gusa. Ako se nk'ubu ko bavuga ngo kamenyero yenze nyina, kandi kubizi ko umuntu ahinduka, nk'ubu ko kadusanganya akadusarana agafungira nk'inyuma akadutwikira muri iyi nzu, ubwo koko? Apo, yewe usa na se ndamwiyizeye, yewe ibyo ntabyo yashobora, yigirira umutima woroshye, ni umuntu uri aho ngaho ni akajibwe. Niba asonzwe mu yihe fu, niba ari marayika wiziye ku isi, simbizi rwose, uriya mugore yaranyobeye. Cyakora umugore wawe atandukanye n'abandi bagore pe. Gute se? Ari njyewe ngasanga umugabo wanjye ahennye mu buriri n'undi mugore, nahita inzu nyishumika, burya ntimwancika ntabatwikiyemo. Aha, yewe wowe ndakuzura igisasire. Sha, ntabwo byarangira gutyo. Ariko rero reka kariya kagoryi ngafate nabi nkica urubozo, niko kizize. Ariko rwose uzamuku ubu koko kumpa agatanya byamunanije iki? Ariko abagore baragwira, iwawe ni agahwinini. Ese we yadirira cya gifuka cyawe igeze? Cya gifuka cyanjye kimuhanga se, uva deal imeze neza n'ubwo kirimo iyo birantega ngo nusa na se. Urumva Vesitine amerutse kumusura, tugirana n'ibihe byiza. Reka da. Mbega ibihe byiza! Dusezerana ko nanjye azaza kunsura akamenya aho mba vuba, ubundi tugatangira gutegura ubukwe, ariko nyine yewe. Hanyuma se azagusurira? Nyine kubera gusa na se yanyimye gatanya, nanjye ibyo bintu byaranshanze pe. Reba nk'uyu munsi Vesitine yiriwe ampamagara, ariko nanze kumwitaba kuko ubu simfite icyo kumubwira pe. Ariko aka kagore kawe nako ye, ese wakibaburiyeho wagakora iki gituma katumva inabi ukagirira? Ewe, nanjye nyoberwa. Ongera Rwose nagira agoye gatanya wisangire ikigega wawe wikirire, nanjye unkize pe. Ikigega wanjye nshaka kubi rero, ikibazo gifite gikomeye ni uko namubeshye ko ndi umusore kandi ashaka ko dukora ubukwe vuba cyane. Sha, usana sinanyima agatanya, deal izaba ipfuye pe. Ese ubu ugiye kubigenza ute koko? Ubu ni ubwa nyuma ngiye kugerageza ukwihangana kwe. Nigakomeza gutsimbarara, nzakica. Ayiwe, kuzamwica agataha? Nzakica. Bwawe he, ahubwo si uwo si we. Gatashya we, kingura we! Gatashya we! Ngwiki? Kingura! Uranyunguza nkande? Ntumukingurire, ntumukingurire agataha. Ayiwe, niko gataha, nanone urongeye ugaruye ya ndaya gataha. Ibi ni byo bigukwiriye, usa na Satani we. Ayiwe! Kuko wanze kumpa agataha, ibi ngibi niryo funguro rigiye kujya riba ifunguro ryawe. Ese ko urimo kwitatswa, wabaye uvuye mu bagabo, kuri gucumbagira, uvuye gusambana? Mva unturenga aho ngaho, urenga uwo muryango. Ayiwe, Gatashya we! Ndavuze ngo sohoka. Nakubwiye ngo iki? Sinakubwiye ko iki cyumba utagomba kugikandagiramo? Irihutirwa we! Ugize ute? Irihutirwa! Sohoka se nyine, sohoka, jya hanze, oya, jya hanze. Gata, arakuriwe, wimusunika cyane. Oya, reka mbanze mpangane n'iyi nzererezi, ndaje. Gata, utamuhutaza ariko. Ndaje yewe. Ndirafashe we, nyingurira, nyingurira ahubwo we. Reka mfate imyenda n'uruhinja rwanjye we n'ibindi byangombwa, njye kubyara agata ibise we, ibise we, ibise Gatashya we. Ibi bise babyara se? Ibise ngiye kubyara. Niba ari inda, ivarisi yawe irimo imyenda iyawe n'iy'umwana, reka nze mbikuzanire, reka mbikuzanire. Ako se waretse nkayifatira agata? Ntabyo winjiramo yewe, reka mbikuzanire. Uranyumva neza? Ibise we, ibise biraje, bije imbere y'igihe we. Ariko ibi ni iki we? Karije muganga yambaye, nzabyarira abasiyi rwose we. Ubwo singufashe, ubwo singufashe, singufashe kuri indaya. Oya, ntabwo ndi indaya we. Niko wamaherwe, iyo ndubwo urumva ari jye wayiguteye? Wayitewe nawe, inda wayitewe nawe ubyariye mbere y'igihe. Mbunda ahubwo ushaka imodoka unitegura umerekeze ujyane kwa muganga. Ngwiki? Ngo imodoka? Ndi kujyana kwa muganga, ariko imodoka ye, ariko waratese, uradabagira. Mwihorera ajya kuyishakira agata. Yego rata, yego. Uranyumvira ndaya? Ntabwo ndi indaya mada, ntabwo ndi indaya yawe. Ratagata ijya no kwa muganga yewe, wivugisha menshi ayiwa. Avuga idaheza. Ayiwa mana we, mama wa pili iki umperekeje we. Erewe, arewe, ariko uzi kwirya ye, niko ngo mawe ngo wapfurire iki, ngo kuwomere iki? Umva, ibyo ni byo wigirisha, ndabona ufite n'imbaraga, uranakomeye, ndabibona wanakwijyana rwose. Nshaka ukuntu utuma kuvangaho, urimo uranambihiriza. Sha, nareke gutera imbabazi, nanjye narabyaye kandi njya kubyara nagiye kuri moto madamu. Uco! Wa shitani we, waretse gutanga. Shitani ni wowe. Umva mwese mwa bagore mwe, nimuceceke, sinshaka induru yanyu. Umva usana. Meze nabi, ndakumva. Fata ivarisi yawe, akira, fata ivarisi yawe, ugenda uvangaho, genda uhamagare Kadugara agutware kuri moto, ndabona wa mugani ufite n'imbaraga. Agize amahirwe bakugura n'utwenda tw'umwana, wowe njye Erega ntabwo nari unabishaka mfite. wanagenda n'amaguru ukohoka ukavanga. Ababyeyi bacu se ko babyariraga mu mirima barimo bahinga, ntibabyaraga kandi neza? Si ibyo. Tumuka! Gatashya, waretse kumbabaza koko? Abaza nakubabaje se? Wenda wari wababaye. Sinakubabaza, uyu mwana wacu ugiye kubyara agataha. Arewe, ufite uwanagahijosi ararimo nagira sha. Nzi ko nimbyara uzahinduka ukankunda, none n'ubu ndabona nta cyizere. Zakundane n'imbwa, gukunda se ngukunda n'icyokaye maze mbwa. Umva, narakubwiye ngo nubwo inka zabika cyangwa se zigatera amagi, zikayatera zikanateteza, inkoko nazo zikabika cyangwa zigakamwa amata, sinzabana nawe. Cyakora unyemere ukampa agatanya aho, napfa kugukunda. Si ibyo se, ubundi se akaba Nakora ibyo akinjira tube ibiki? tubiretse. Reka nguhamagare Kadugara aza gutwara kugeze ku bitaro. Namukura aho ngaho niyo Usohoka nduru. Gusange ku irembo, sohoka. Tumuka! Nagabanya akavuyo hano. Rumeze. Rwose rero wagize amahirwe uhita ubyara neza, rero wikongera kwanga konsa umwana usa na se rwose, ihangane. Ikindi kandi uri no gusakuza cyane umwana ukamukangura. Vuga gakeya, akira munsi. Ntabwo ni uko byageze nyine. Urama umwana munsi, nawe uri se, nawe uri se. Njyewe ntaho ndi se ariko. Nje ndi kadugara nuko nyine. Gatashya, Gatashya nyine wowe ndakuzi, umva. Nje sindi Gatasha wahehe? Nakubwiye ngo nkuzi, nawe uri se, ntuze nyine. Ariko si wabaye iki? Wamwongeje se? Si ubundi wibagiwe ko abagabo batageraga amabere? Yewe. Ihorere, ihorere bebe, ihorere. Inka muki. Yezu we. Itakanjye ndakarangije, agasigaye n'akabashumba n'agatashya. Inka yabyaye muki, itakanjye ndakarangije. Ihorere disi we. Agasigaye Ariko usana n'akabashumba n'agatashya. Rwose wamajije kubyara uracanganya ikigwa pe. Rwose ibyo bintu urimo kuvuga ntaho byerekeranye. Ngibiki, ngibiki. Nubwo wabyaye neza ariko ndi kubona wagize ikibazo rwose. Nta kibazo mfite kuko ndakuruzi, ni wowe uri Gatashya.